Okay, nshuti mukundwa reka nongere ngusuze kandi nkwifurize kugubwa neza cyane ni za gahunda zacu n'umundi tugarutsemo zo kugugeza amakuru agiye atandukanye avugwa hano mu Rwanda ndetse no hanze yarwo kuri uyu munsi wa none tujye kuba twagaruka ku itangazo ry'ibyemezo by'inama y'abaminisitiri yateranye ku mwijoro rya cyane n'ubundi ku itariki 11/2023 hanabyo tujye kuba twabira hamwe gatanu kandi kugira ngo nawe uze gusobanukirwa byinshi kurusha ese hafatemo iyihe myanzuro dore ko ari imyanzuro ikomeye cyane nkuko tujye gukomeza tubi garukaho gatanu kandi gusa n'ubundi niba ari ubwa mbere ugiye kubana natwe ndagusaba gukanda kuri subscribe kugira ngo dukomeza kubana mu makuru agiye atandukanye avugwa hano mu Rwanda ndetse no hanze yarwo ngo ayikaze ni inama yariyobowe na nyakubahwa Repubulika Paul Kagame n'ubundi ni inama yafatiwemo ibyemezo bidasanzwe ni inama yari ikomeye cyane reka dukomeze tubirebera hamwe kuwa mbere tariki 11/2023 inama y'abaminisitiri yateraniye muri village Urugwiro iyobowe na nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame icya mbere inama y'abaminisitiri yemeje imyanzuro y'inama y'abaminisitiri yateranye ku itariki ya mbere Kanama 2023 icya kabiri inama y'abaminisitiri yagejejweho ibi bikurikira imyiteguro y'igihembwe cy'ihinga cy'umuhindo cya 2024 uburyo u Rwanda ruteganya kwinjira ku isoko rya kaboni hagamijwe gutanga umusanzu warwo mu guhangana n'imihindagurikire y'ikirere imyiteguro y'u Rwanda yo kwitabira imurikagurisha mpuzamahanga ry'ubwishingizi rizabera idoha muri Qatar kuva ku itariki ya kabiri ukwakira 2023 kugeza ku ya 28 Werurwe 2024 ni itangazo n'ubundi ryakomeze kugenda rigarukaho ku bintu byinshi ndetse itangazo rigenewe buri munyarwanda wese ndetse na buri muturarwanda wese cya gatatu inama y'abaminisitiri yemeje imishinga y'amategeko ikurikira umushinga w'itegeko rihindura itegeko nomero 004/2019 ryo kwa 13/2019 rishyiraho urwego rw'igihugu rushinzwe iby'indege za gisivile umushinga w'itegeko ryemera kwemeza burundu amasezerano y'inguzanyo hagati ya Repubulika y'u Rwanda na banki ya Ngiri y'ubucuruzi bw'ibisohoka n'ibyinjira mu gihugu yerekanye n'inguzanyo yo kongerera ubushobozi uruganda rutunganya amazi rwa Karenge icyakane inama y'abaminisitiri yemeje amateka akurikira iteka rya minisitiri rishyiraho ibishushanyo mbonera by'imikoreshereze n'imitunganyirize by'ubutaka by'uturere twa Gicumbi Gisagara Huye Muhanga ndetse na Nyagatare iteka rya minisitiri ryerekeye urutonde rw'umurage ndangamuco ufatika uburyo bwo kukoresha no kubyaza inyungu iteka rya minisitiri rishyiraho amabwiriza ku rwego rwa tekinike agenga ingero n'ibipimo icya gatano inama y'abaminisitiri yaje kwemeza n'ubundi inama y'abaminisitiri yemeje ko bwana Andre Onarena Sesinyi ahagarira Repubulika ya Botswana mu Rwanda ku rwego rwa High Commissioner afite icyicaro i Nairobi gatandatu mu bindi minisitiri w'ubumwe bw'abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu yamenyesheje inama y'abaminisitiri ibi bikurikira ku itariki 11/2023 mu Rwanda hazizihizwa umunsi mpuzamahanga w'amahoro uzabera mu ngoro y'inteko ishinga amategeko uwo munsi uzitabirwa n'urubyiruko abagize inteko ishinga amategeko abayobozi n'abandi bafatanyabikorwa kuva ku itariki 15/2023 kugeza ku ya 28 kuboza 2023 mu turere twose tw'igihugu hateganyijwe urugerero rudaciye ingando rw'inkomezabigwi ruzitabirwa n'intore zarangije amashuri yisumbuye mu mwaka wa 2022-2023 Minisitiri w'Imari n'Igenamigambi yamenyesheje inama y'abaminisitiri ko ku itariki 7/2023 guverinoma y'u Rwanda ku bufatanye na IRCAD de France hamwe na IRCAD d'Afrika hazatangizwa ku mugaragaro ishami ry'u Rwanda ari naryo rya mbere ku mugabane wa Afrika ry'ikigo cyo mu Bufaransa kizobereye mu guteza imbere ubushakashatsi no guhugura abaganga mu kubaga hifashishijwe ikoranabuhanga bikorewe i Kigali kwa 11/2023 Dr. Girene Edouard Minisitiri w'Intebe niwe wasinye kuri iri tangazo ibyo rero nibyo byemezo by'inama y'abaminisitiri n'ubundi natwe niyo makuru twe twije kuba twakugezaho gatanu kandi kugira ngo nawe ukomeze gusobanukirwa byinshi kurusha gusa n'ubundi niba ari ubwa mbere warubanye natwe ndagusaba gukanda kuri subscribe kugira ngo dukomeza kubana umunsi ku munsi ugire ibyiza remani komeze kubana nawe astra vista ciao.